Yes, bakunzi bakurikiranye iyi cano yacu ni cano nshyashya ishaka kujya ibagezaho ifite intego yo kujya ibagezaho utwiza tugiye dutandukanye, amakuru y'ibyamamare, ay'abahanzi, amakuru ashimishije, ay'akababaro ariko nyine ari mu nkuru zijyanye na sinema cyangwa se imyidagaduro. Kuri uyu munsi ntabwo dutangiriye ku nkuru ishimishije, ntabwo ishimishije gusa, nayo yari inkuru mugomba kumenya nk'abantu mwakunze filime z'inyamerika zakiniwe muri Hollywood ndetse n'izica kuri Netflix. Mbahaye ikaze rero mu nkuru nziza nzajya mbagezaho, gusa uyu munsi ntabwo iyi nkuru ishimishije, gusa twabuze nyine umukinnyi w'icyamamare, gusa ibyo yaduhaye birahagije kuba twamuha agaciro ndetse tukanamuterera sari. Ni icyamamare muri sinema, Gene Hackman n'umugore we basanzwe bapfuye mu rugo rwabo. Ni inkuru itari nziza nshuti bakunzi. Ubwo ku wa gatatu tariki ya 26 Gashyantare 2025, umukinnyi wa filime w'icyamamare Gene Hackman w'imyaka 95 n'umugore we Betsy Arakawa w'imyaka 63 basanzwe bapfuye mu rugo rwabo ruherereye i Santa Fe muri leta ya New Mexico. Ni amakuru ababaje, gusa nyine tugomba kwihangana twe twasigaye kandi tukihanganisha n'imiryango ye. Nk'uko polisi ya Santa Fe muri New Mexico yatangaje ko iperereza rigikomeje kugira ngo hamenyekane icyateye uru rupfu rwabo. Nubwo nta bimenyetso byerekana ko habayeho icyaha, gusa polisi iracyabikurikirana itangaze urupfu rw'ibi byamamare, dore ko bose bari ibyamamare uko ari babiri. Hackman rero yegukanye Oscar ebyiri kubera The French Connection na Unforgiven. Izo ni filime nziza yakinnye cyane, ndajya mbabwira umwaka yazikinnyemo ndetse n'abatarazirebye muzagende muzirebe. Ku rundi ruhande, umugore we Arakawa yari umunyamuziki bashakanye mu mwaka w'1991 bimukira i Santa Fe, aho bari babayeho mu buzima bw'ubwisanzure bishimye cyane, bararetse ibyo kujya muri showbiz cyangwa se ibintu by'ibirori nk'ibyo bigiye bitandukanye kugira babeho ubuzima bwabo biyitaho ubwabo. Eugene Allen Hackman uzwi nka Gene Hackman yavukiye i St. Bernardino muri California kuwa 30 Mutarama 1930. Yatangiye gukina filime mu myaka ya 1960. Aza kumenyekana cyane mu mwaka w'1967 ubwo yakinnye muri Bonnie and Clyde. Ndakeka iyo filime muyizi ya couple umwe yitaga Bonnie undi akita Clyde. Yari filime igizwe yari couple, Bonnie na Clyde yari couple y'abantu b'ibisambo bibaga. Nabwo nzababwira kuri iyo nkuru, nzayibasobanurira neza. Nshuti bakunzi, mwebwe icyo mbasaba ni ugukanda subscribe mukazajya mubona ibyiza bigiye bitandukanye, documentaire zigezweho, documentaire ku mafilime mwakunze, ku bakinnyi mwakunze. Mwe mukande subscribe gusa, ibindi mubindekere. Aho yagize uruhare rwamuhesheje guhatanira igihembo cya Oscar nyuma y'imyaka 4. Yegukanye igihembo cye cya mbere cya Oscar nk'umukinnyi mwiza w'imena kubera filime The French Connection. Yakinnye mu mwaka w'1971 aho yakinnyemo nka Jimmy cyangwa se Pop Doyle. Yongeye kwegukana indi Oscar mu mwaka w'1992 kubera filime Unforgiven.
Unforgiven nayo nzababwira ku mateka yayo, mwe mukande subscribe tujye tubana umunsi ku munsi. Mu mwuga we warambye imyaka irenga 40, Hackman yakinnye mu zindi filime zikomeye nka The Conversation yakinnye mu mwaka w'1974. Superman murayizi, yaba abagabo bakina baguruka bagira ute, yayikinnye mu mwaka w'1978, aho yakinnye nka Lex Luthor. Mississippi Burning naho n'indi filime yakinnye, ayikina mu mwaka w'1988. The Royal Tenenbaums yakinnye muri 2001. Iyo nayo mwayireba, ni agafilime keza cyane. Nako nzajya ngenda mbabwira uko cyangwa se mbabwira iyo filime mu ncamake, nzajya mbabwira documentaire zigiye zitandukanye n'izindi filime muri rusange, nazo muzajya muzibona zakinwe n'uyu mugabo umunyabigwi legend tubuze muri uyu mwaka wa 2025. Mu mwaka wa 2004, nyuma yo gukina muri Welcome to Mooseport, yafashe icyemezo cyo gusezera ku mwuga wa sinema, ahitamo kwibanda ku kwandika ibitabo n'indi mirimo y'ubuhanzi. Umugore we nawe Betsy Arakawa yavukiye muri Hawaii mu mwaka wa 1961. Yari umukinnyi w'umuhanga, ari umunyamuziki w'umuhanga cyane, yandikaga neza indirimbo. Mu gucuranga piano rwose za gakondo yari umuhatari cyane. Nawe akaba yitahiye, Imana imuhe iruhuko ridashira we n'umutware we Gene Hackman. Yahuye na Gene Hackman mu mpera z'imyaka ya 1980, ubwo yakoraga muri gym i Los Angeles, maze mu rukundo rwabo rero rurakura rumera amababa, ruraguruka, rurasagamba, rugera kure. Basezeranye ubwo rero kubana mu mwaka wa 1991, ubwo bahitagamo kwimukira i Santa Fe, aho babayeho ubuzima butavugwa cyane mu itangazamakuru, mu myidagaduro ndetse no mu bindi. Bakirinda ibirori byo muri Hollywood kugira ngo bitatuma wenda batabaho ubuzima bwabo nk'uko bari bashaka kuruhuka. Nk'uko byatangajwe na Associated Press, abaturanyi babo batabaje polisi nyuma yo kubona ko urugo rwabo rudafungurwa nk'ibisanzwe. Polisi yasanze bombi bapfuye hamwe n'imbwa yabo. Imana ibahe iruhuko ridashira, kandi ndetse n'imbwa yabo Imana ibahe iruhuko ridashira bose. Umuvugizi wa polisi ya Santa Fe yavuze ko nta bimenyetso byagaragaye byerekana ko hari uwabishe, ariko iperereza rikomeje kugira ngo hamenyekane icyateye urupfu rwabo. Gene Hackman azahora yibukirwa nk'umwe mu bakinnyi b'ibyamamare ba Hollywood wagize uruhare rukomeye mu mateka ya sinema. Ubuhanga bwe mu gukina filime byatumye aba icyitegererezo ku banyempano benshi bo muri uru ruganda. Murakoze cyane. Nkomeje kwihanganisha umuryango wa Gene Hackman ndetse na Betsy Arakawa, umugore wavukaga muri Hawaii, ndetse na Gene Hackman. Imana ibahe iruhuko ridashira. Ngaho namwe mukande subscribe mujye mubona inkuru zigiye zitandukanye kandi zigezweho. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nimugende mudakanze subscribe